Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Ubundi iterambere ni ryiza pe. Umuntu wese yishimira iterambere. Dore none nko nkakunda usanga muri kudanya n'undi. Angati sen. Uzanjyane Dubai. Akusohokana rero. Utza utarajya muri Dubai bumva yuko nta kintu yakoze. Cyane rwose angati urangiye rwose. Uranta rukunda fite. Bisa kintu. Umuntu utanyana Dubai. Umuntu ntembereza. Ariko Dubai bakurikira iki? Bakurikira ubundi mbere na mbere. Uriya mucanga. Uriya mucanga hariya. Ariko nanone nazandura kube bagendaho. Cyane. Avuga ati sasa tutagiye duhetse. Ifoto ya hari ahantu. Utaye postinze umuntu abibona. Ariko kibaza mu Rwanda ko dufite ibindi bintu byiza nyaburanga. Kubera iki? Irunga. Ko hari imisozi n'ibindi. Kubera iki? Harabura ikintu tugira natwe nka Dubai hano hameze nka kuriya. Cyane. One. Umucanga urahari. Igisenyi. Ku mazi. Turawufite. Kujya tugafata umucanga hariya. Noneho. Haba hasigaye. Tukazana muke tukavanga n'uwacu hano kugisenya. Bara kugisenya. Ufata ingorofani sheshatu za Dubai. Turatuvanganesha tukwita kigiranye zina. Cyane. Tukawucana. Ntabwo wawucagura ngo uvuge ngo uyu nguyu ni uwa hano. Umucanga tija twagize gute? Twawubonye. Urahari. Igisigaye. Turibaza ngo indogobe zizava he. Twifite inka zacu nyarwanda. Rwose. Gutereka ikimasa hariya. Kuko dufite ibimasa bigenda bihinga. Kuki kandi babyicayeho? Cyane. Kuki badafata inka ngo bazishyire hariya kugisenya? None abantu bajya bazigendaho. Kandi ku bushobozi bwabo uko bungana, bagashyiramo n'ihene. Cyane. Ushoboye kwishyura amafaranga runaka akagenda ku ihene ariko ubwo VIP ni ukugenda ku nka cyane ikimasa akuze kubona nk'umuntu nka noretse cya kurumasa sha kurumasa sha arimo rumuzangutsa rumuzangutsa ubona kareba bifatanye ku rutu bameze neza baryoshye ibi bitari ubushobozi bw'umuntu uyu ngo yese ntore ku rusekurume reba cyane imbati ku ihene agenda bazenguruka hariya avuga gake gake nagiye kurya ubuzima urugo kugenda kose abazungu bavuga ngo bajya ngo mu birunga honyine honyine ngombwa yajya azaciye ku mucanga akabanza akavuga ati nanjye ngomba kurya ubuzima hano kandi kujya bacukura kujya azajya hamanuka akanazamura nk'uko ubona n'amadodani bacanga za dodani cyane ku buryo tuvuga tuti turinjiriza mu bwiza nyaburanga ubu n'ubu ariko na gisenyi twinjize nako yabaye Dubai na Dubai nako yacu Dubai yacu mu Rwanda twinjize si ibintu byiza pe agatekerezo kacu bwite bwite rwose bitari ibyo ibi rwose bigomba guhinduka bigomba guhinduka